kwabayeho Koruneliyo ategeka Isiriya bose bajya kwiyandikisha umuntu wese ajya mu mudugudu w'iwabo. Yosefu nawe ava i Galilaya mu midugudu w'i Nazareti ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwa Betelehemu, uko yari uwo mu nzu ya Dawidi no mu muryango we. Ajya kwiyandikisha na Mariya uwo yasabye wari utwite. Bakiriyo igihe cye cyo kubyara kirasohora, abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka kuko bari babuze umwanya mu icumbi. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 11. Yohana igice cya mbere umurongo wa 11. Yaje mu bye ariko be ntibamwemera, icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye. Yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Amen. Amen. N'aya magambo Imana yashize ku mutima wanjye kugira ngo dusangire, tuganire. Tumaze iminsi mu nyigisho za Noheli kandi namwe ni hano nizo nigishije. Nababwiye uburyo inzira y'agakiza igenda kandi Yesu niwe gakiza. Uyu munsi bijya twavugaga nk'ubuhanuzi y'abahanuzi bari barabonye, bari bareretswe, hano byashizwe mu bikorwa. Iya magambo dusomye yanditse Luka yanditse niyo mu gushira mu bikorwa bwa buhanuzi bya bindi bari barabonye. Birya marayika yaje kuvuga, Gaburiyeli abwira Mariya muzasabira uzabyara umwana, hano byashizwe mu bikorwa. Munsi marayika sura Elizabeth muzara wiwe nawe yamubwiye ayo magambo. Iki gice dusomye cya Luka ni icyuzuza byabaye wabuze. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo muri uwo mwaka ngo habayeho ibarura. Mwami wari uhari Koruneliyo, ngo hano Koruneliyo dusomye ariwe witwaga Kaisari Augustin. Aravuga ngo abantu bose bamanuke bagende baje kwiyandikisha iwabo, bagende iwabo basubire iwabo. Nicyo gituma muza kubona abantu benshi kuri Noheli bakunda gutaha, baba bagiye bakurikiza uko byagendaga. Noheli ugomba kuba iwanyu, ugomba gusangira n'abiwanyu, ugomba kuja kwiyandikisha iwanyu bakamenya kukibaho. Iyo umuntu atabonetse muri Noheli, aboneke mu muryango, aboneke mu itorero ryabo, aba yaragize ikibazo. Ariko ibarura ry'abana mwaje. Haleluya. Wageze mu itorero ryawe, ngwino dusangire ijambo ry'Imana. Baramanuka kandi muri icyo gihe bamanukaga kwari urugendo rurerure. Itegeko kwari kujya mu mudugudu w'iwabo kugira ngo umuhanuzi Mika yari yaravuze ngo nawe Betelehemu nturi mutoya, nuko mu mirwa ya Dawudi, mu mudugudu ya Dawidi, ni muri wowe hazavukira umukiza. Baramanuka, bamanukana na wa mugore Mariya. Yosefu yagendaga n'amaguru. Mafilime azayerekana kuko bagendaga ku ngamiya, ariko bari abakene, ntabwo bari baciye ingamiya, ntibagiraga n'igare, ntibagiraga na moto, bagendaga n'amaguru. Urugendo rw'iminsi 3 kuva Galilaya ukazagera Betelehemu rwari urugendo rw'iminsi 3. Bagenda ijoro barara, bakirirwa bagenda, bakarara, bakirirwa bagenda. None ikibazo yaranananiye. Birashoboka ko n'iminsi 3 barayirengeje kuko ngo yaratinze mu nzira agiye kuhagera. Bibiliya yerekana ngo yahageze bwije, yahageze atinze kuko yasanze abandi baje kare, amacumbi bayarangije, amahoteli yuzuye, abantu bene wabo. Bibiliya iravuga ngo bari baragiye mu mudugudu w'iwabo bavukamo, n'umudugudu w'iwabo ntiwamwakiriye kugira ngo ibyanditswe bisohore. Yaje mu bye abe ntibamwemera, ariko bamwemeye bose bahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana. Ntabwo bangaga Yosefu, ntabwo baze kwakira Mariya, ahubwo bangaga kwakira uwo yari afite mu nda. Banga kwakira umwana Yesu, banga kwakira ukavukira iwabo. Arahendahenda aja mu mudugudu, arabaza bati haruzuye. Uwabajije ati nta mwanya uhari, uwabajije ati huzuye. Barababara, babura aho barora, barasohoka baja mu mafamu, bava mu mujyi bajya aho baragirira inka, babona ikiraro bwije. Abashumba ubwabo ntibari bakikirimo kuko baragiraga ijoro. Bera bihugu by'iburasirazuba n'ibihugu by'izuba, abashumba baragira cyane nijoro. Ku manywa bakaba baraho ngaho
noneho haje kuba nijoro bagaturutsa inka zabo n'intama zabo basanze bigendeye bapfa kwinjira mu kiraro bahashike umubyeyi yananiwe amaze iminsi ku nzira indi iramukora indi iramufata mu gicuku ari kumwe na Yosefu abarabyaye baburaho barambika umwana mu kiraro cy'inka mu mase mu rwondo mu mahurungura y'ingurube n'ikuyihene y'intama n'ibiki ngaho tekereza mu kiraro ariko kari kugira ngo ubuhanuzi busohore. Haleluya. Bari baramenyereye gutamba ibitambo by'inka n'intama. Uwo munsi Yesu yagombaga kuza kubibwira nabo. Pawulo yabwiye Abaroma ngo ibyaremwe byose biranihira hamwe bikaramukirwa hamwe bitegereza gucungurwa kw'abana b'Imana. Ngo nyamara si byo bisa, natwe abafite umuganura wo kuzuka kwa Yesu, abafite umwuka wa Yesu dufite tunihira hamwe mu mwuka, dutegereje kuzahishurwa kw'abana b'Imana, tuzahindurwa. Haleluya. Intama ziba nazo zibonye umukiza ntizongeye gutambwa kandi kuko umukiza yari yaje kugira ngo aje kuvukira muri icyo kiraro cyabo, ngo bamuryamisha mu muvure w'inka, baramurambika mu muvure w'inka. Basi nta kundi utwahira utwenda bari bagendanye bariya buriya yarabyumvaga. Marayika ngo ahita asanga abungeri iyo baragiriye, arababwira ati nimwe muri byagenze ngo barika, ntabwo mwitinya bazaniye inkuru y'umunezero. Haleluya. Nimugende mu kiraro cyane umukiza yabavukiye, mwahawe umwana w'umuhogo, ubutware bwiwe buri ku bitugu, n'umunyembaraga, ikimenyetso murasanga aryamye mu kiraro cyane yorosha imyenda y'impinja, ngo baba birukanka ngo bumva ko indirimbo mu kirere zivuga ngo mwijuru icyubahiro kibikima no mwisi amahoro abe mu b'Imana yishimira. Haleluya. Amen. Shize narababwiye ngo Roma yari yarakiriye umwami uri Auguste, yari yarise Roma Pax Romana, yari yarahagize amahoro y'i Roma. Abamarayika baramanuka, ba Gabriel, ba Mikael, abaserafi n'amakerubi baherekeje Yesu kuza kuvuka, bagenda baririmba bose ngo amahoro icyubahiro kibikimana mu ijuru, amahoro abe mu b'Imana yishimira. Tazega turirimba muri primaire, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Shimarure Mashe, Marure Mashe, Marure Mashe, Amahorare. Haleluya. Haleluya. Marayika yazanye indirimbo yo kuzana amahoro, atari yayandi Abaroma batanga, atari Pax Romana, ahubwo amahoro yo mu mitima ab'Imana yishimira, ibaha amahoro yo mu mutima. Munsi umwami Yesu abatizwa ari muri Yorodani, namwe ejo munabonye ko mwabatijwe. Niwo munsi wa mbere Imana izi kwishimira umunsi wabatijwe. Munsi Yesu yabaye ku isi imyaka myinshi, ariko munsi agera ikirenge nawe muca abandi akabatizwa. Ijuru ryaramuherekeje, yumva mu ijwi rivugira mu ijuru ngo nguyu mwana waje kubona nkamwishimira. Haleluya. Ababatijwe ko muzamurira Imana icyubahiro, muvuga ngo uyu munsi ejo Imana yarababwiye ngo ndabishimiye. Haleluya. Munsi wa kabiri Yesu yavuze kwishimira abantu, ayo mahoro ataha mu mitima y'abantu. N'umunsi abigishwa bajya mwivuga butumwa, birukana abadayimoni, bakiza indwara, bavumura abantu, ibintu birahinduka, baza bishima bitera hejuru ngo babwire Yesu ngo bigisha ibintu byahindutse, abadayimoni ko barahunga, indwara ko zirakira, ibintu byabaye byiza. Yesu arababwira ngo ntibishimire ibyo, ahubwo mwishime ko amazina yanyu yanditswe mu ijuru, ngo yishimira mu mwuka, aranezerwa Yesu. Iyo twanezerewe bavandimwe tuba twigana Yesu, ntukajya ngo uzukora ibyaha. Yesu yazaga yishima, akanezerwa, akishimira mu mwuka, akazamuka akavuga mu ndimi nshya, arishima we, aravuga ngo ndishimiye data we, nagushima ko imirimo bihizeho ukomeye ukabishurira abatoya. Haleluya.
cya mbere 25 arababwira ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data. Si benshi mu bakomeye bahamagawe, si abanyabwenge benshi bahamagawe, yewe ndetse si imfura nyinshi zahamagawe. Abo bakomeye bari Abaroma, nibo bavugwaga, si benshi bari barahamagawe. Iyo ureba muri Muhanga abakomeye benshi si bo bahamagawe. Abanyabwenge bize kaminuza, bize iseka ya Kabgayi, n'abandi bigiye hanze ntibaramenya ayo makuru. Abandi barabifura ubu nyine ziricaye, bamwe bicaye hanze, abandi bicaye mu mazu yabo, bamwe ko bararya abandi ko baranywa. Ifura ziricaye mu miryango, zatekesheje ihene n'inkoko ko bararya bakanywa, ariko Imana yishuriye mwebwe. Haleluya. Zicatumye Pawulo avuga muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data. Imana yabahisemo, Imana igibishimira cyane. Munsi wa gatatu Yesu yavuze Luka 10 hari yaravuga ngo mwishime shaka ritoya cyangwa se bwoko butoya, mukumbi mutoya nimwishime. Nubwo muri batoya ntutinye mukumbi muto, kuko data yishimira kuguha ubwawe. Uhumure mukumbi mutoya webe neza, Imana yishimira kuguha ubwawe. Haleluya. Amahoro ya Yesu ajya atwarira mu mitima y'abantu. Yesu yazanye amahoro, aravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ntimukagire icyo mutakira, ahubwo ibyo mushaka bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Amahoro y'Imana rutuko yavugwa ngo azatwarira mu mitima yanyu. Ngaha muri Noe tugomba kwicara tukinjira mu mahoro. Muri rinzi yaravuze 27 mu Gakiza, aravuga ngo birashoboka ko twanezera muzago no mu makuba, ni ku Mukristo ukuramera azanezerwa igihe cyose. Tujye twishimira mu mwami wacu. Haravuze ngo yewe mwishime, nongeye kubivuga ngo mwishime, ineza yanyu nimwe n'abantu bose, mwami wacu ari bugufi. Haleluya. Twishimire mu mwami gitondo n'umugoroba, jya wishimira Imana yawe. Tunezerwa, unezererwa Imana y'agakiza kawe. Intego y'iri jambo yani ririya rivuga ngo babuze icumbi. Mariya abyaye umwana mukira, yabuze icumbi. Ese Yesu afite umwanya mu mutima wawe? Icumbi. Abamwanze bose bahuye n'ibyago, ariko bamwakiriye. Bibiliya yavuze ngo yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana. Abamwakiriye, wakiriye Yesu mu mutima wawe. Ese mwana abandi bashitsi wagize batumye Yesu atabona umwanya? Yesu n'uyu mwanya ahagaze ku rugara komanda. Byahishwe 3:20 hagaze ku rugi ndakomanda. Umuntu niyumva ijwi ryanje akingure, nishire dusangire nawe. Byahishwe akavuga ngo ufite ugutwi niyumve icyo Umwuka abwira amatorero. Taruyu ni wo munsi wo kwemererwamo, taruyu ni wo munsi wo gusurwa. Imana yakumviye, Imana irashaka ngo wumve ijwi ryayo kandi umwitabe aze musangire. Kingura umutima wawe muvandimwe. Reka tuvuga abantu bakeya bagiye bamukingurira baramwakira. Wumva kwakira Yesu ko bifite umumaro, bifite imbaraga, bifite agaciro. Mu gitabo cy'Abami cya 2 igice cya 4 hari abagore babiri nkunda cyane bakiriye Yesu. Umwe yari umukene ariko ngo yubaha Imana, umugabo we yari umuhanuzi. Birashoboka ko wakorera Imana ukaba umukene, ukabura amafaranga, ndetse n'umugabo arapfa abasiga mu madeni. Wabisuzaga yamaze aravuga ngo mwembi abana babo ndabatwara, nimba mutabonye ibyo kunyishura ndabajyana. Ngo umugore yamayirukanga akabwira Elisa, witwa umugabo waje, urabizi ko yari umugaragu w'Imana, none yarapfuye dusiga mu ideni, uratugirira iki? Abana banje bagiye kuba imbata, barabajyanye. Elisa ngo aratekereza, aramubwira ngo genda, ufite iki mu wawe? Ufite iki? Niko ndati nagake aturetse utuvuta dukeya. Nikari tugeze ndagona karitiro n'utwo sigaranye bazaga bateka imigati, n'utwo sigaranye two kugira akagati kamwe n'utwo twana. Ngo yamubwira ngo genda mu baturanyi, genda utira ibibindi, mujye mubana neza n'abaturanyi. Munsi Yesu azakubwira ngo tira ibibindi, uzamenya aho bitira. Yewe ntukazubana n'abantu nabi. Tira ibibindi, tira amajerekani, tira amasafuriya mu baturanyi bawe. Wa mugore ariruka arabitira, arabizana. Ngo aramubwira ngo genda ufate ya mavuta yawe, ugenda usuka ku rugara rwa buri kintu. Yamazana ngo amavuta arayashongesha,
nazagenda kozaho ibibindi biruzu amavuta ngo yamazamuka erega Imana igiye kugwihera ko ufite. Haleluya, amen. Yuza wese ntukajye wikagira, ariko ibyo bikeya Imana yahamagaye Gideon ngo wamunyembaraga we haguruka. Gideon ati none biracitse marayi ndi umunyembaraga. Imana yibwira ngo ugende izo mbaraga zawe zingana ukita abamidiyani. Izo mbaraga ubwo wita ubutunzi buke bwawe nubwo Imana iheraho. Amen. Haleluya. Umugabo Yesu akaburira abagabo 5,000 umunsi umwe yarahereye ku migati 2 gusa. Ibiri yaba babwira ngo niki gihe ari bati ndakintu bisezerera abantu batanu. Ibi twabuzaho bagaburira abantu bangana nta kintu kiraha. Bati se migati 2 n'ifi nkazingaya n'umuzali. Izo nyine mufite ngo yaba ngo data we ndagushimiye byamabigwira bararya basigaza intonga 12. Haleluya. Yesu azahera ku ufite kugira ngo atubure agire byinshi akore mu buzima bwawe. Uba muvandimwe icyo Imana ishaka kandi ishaka gukora mu buzima bwawe irahera kuri bya bintu ufite, irahera ku byo utunze, ihera kuri bya bintu byawe. Wa mushuremuka wa mugore ngo yaragiye ngo arambirikora amavuta aruzura abura hayaroze. Araza abwira umuhanuzi ati amavuta nabuze aho yaroze. Arabwira ugende uyagurisha uyacuruza ugurishe wishura ideni asigaye agutungane n'umuryango wawe. Haleluya. Yesu ajya turemera, ajya turemera, abandi batabizi. Wewe mwakire gusa mu muryango wawe, muhicumbe mu mutima wawe, azakuremera. Muri yaravuze ngo naramubonye abanzi bagose, naramubonye abanyishuza bari ku muryango, nabonye ukuboko kw'Imana amadene ngeze mu ijosi. Arahagoboka Yesu wishyuye imyenda yacu yose. Haleluya. Kuki murongo wa 8 biravuga ngo hari umugore w'umukire. Reka n'abagore b'abakire baza bashaka Yesu, baza bacumbikira Yesu. Iwe ngo yari umukire, yari afite amafaranga, yari afite inzu ye. Hari umugore w'umushumeri mu kazi ngo yamamwakira, ayakira Elisa. Arabwira ngo Elisa we muntu w'Imana ko rutunyuraho hano. Aragenda abwira umugabo atari ko uyu muntu w'Imana we rutunyuraho. Akagenda bwije agafunguza agakomeza twamwubakiye inzu. Yaza kwekereza n'imbe etaje yabo ku ihasi hari harashize, maze baba bazamura ngo hejuru kuri etaje. Mugabo arasaga no mu gata urabona turobaka heye parcelle yarashize. Unati dushire hejuru tuzamure hejuru aka etaje kumba dushire mu gitanda, dushire mu imeza, dushire mu intebe, dushire mu nitara. Nazaza yinjira ruhuke nashaka komeze nashaka ara ngo bamba babikora vuba. Elisa bahagere ati noneho ndutaha burije muze injira hari ngo harahagarara hagati kini icyumba cyawe, kini icyumba cy'abashitsi. Hari icyumba wateguriye Yesu muri yanzu yawe nini, hari icyumba wateguriye Yesu ashobora kuhagera akabona harara muri wawe mu rugo rwawe. Hakeneye icyumba cy'umwami Yesu azagezekamo akicara akaruhuka. Muri yavuze ngo icara uruhuke mu mutima wanjye, winuze mu mutima wanjye, wimemo ndabikwemere ngo hagere. Aracumbika aramererwa neza, aragenda ngo bucaragaruka abasage haza atari ko uyu mugore watugiriye neza tumukorere gute. Umva kugirira neza Yesu kumwakira ntabwo azaza ngo kurya ibyawe agendaho. Oya asiga buzi ijambo. Barababwira gushize ijambo yabwiye Sara, yaramubwiye ngo magingwaya. Uwo mugore niko yamubwiye, yamuhamagara wa muntu w'Imana Elisa. Aramubwira ngo mada bite ni ikibazo cy'ufite tuzakuvugira Samariya. Wa mugore yamubwira nta kibazo ngira, nta rubaza ngira, nta dosiye ngira, nta wandenganyije, nibera mu bacu, nibera muri bene wacu, ndubashwe ndazwi. Elisa akumva ikirere. Elisa agashaka kumugirira neza. Gehazi ngo aramwegera amubwira ati nubwo avuze biriya njyewe nzandara hari hasi. Elisa arasa naho atarageraga muri cyacu. Hariya hasi tuba nta kana kahaba, nta n'inyoni itaba, uriya aba wenyine gusa. Yamubwira ati muhamagara garuka. Ibyifuzo utinya kubwira Imana Imana irabizi, ikibibona kandi yiteguye kubisubiza kuko ari Imana ifite byose mu kuboko kwayo. We yamahagarara mu muryango aramubwira ngo mana magingo yari kugaruka uzasaba gukikiye umwana. Niko byagenze. Yahise abyara umwana w'umuhungu, ashima Imana, himbaza Imana. Elisa akazaza akahagera akabona wa mwana agatambuka, arakomeza ubuzima. Igihe ngo kize kugera umwana arataka, mama umutwe, mama.
umwana ngo aje kugera mu bibero bya nyina arahwera, nyina mukikiye aracika. Iwe wa mugore agira ubwoba aramuzamukana, ntiyabwira ngo n'umugabo. Bibiliya iravuga ngo yamamuzamukana muri cya cyumba cya Elisa, birasa naho Elisa yaza agasigana urufunguzo avuga yamakingura, yamajyana wa mwana aramurambika. Niho bamuririmbye yavuze ngo nimumenye iyo tuja n'ibwami mu ijuru, ntabwo ari ikuzimu mwumva. Ibibazo n'ibyifuzo byabo by'ubizamura mu cyumba cya kindi cya Yesu. Haleluya. Urambike mu byifuzo byawe, urambike mu cyo ushaka cyose. Baramurambika, yamashiyurira ifarasi, ariruka amashika abwira Elisa ati ngwino uje kureba ibyabaye. Elisa araza ngo ahagere, asanga umwana yapfuye. Abwira nyina ati sohoka. Barasohoka. Bibiliya iravuga ngo amurambarara hejuru, akanwa ku kandi, y'amaso ku yandi, amaboko ku yandi, amaguru ku yandi, ngo amuryama hejuru arasenga. Aragaruka arasamubara hejuru, umwana atangira gushyuha, arasubira aragaruka mubarara hejuru, umwana arashyuha. Yo mbone kugira gatatu, umwana ngo yitsamura karindwi. Bahamagara nyina ati ngwino wakira umwana wawe. Mwanya Yesu ntugire ngo yaragusize, nubwo ibibazo ubona byashushye, umwana aragira ngo yitsamure. Imana iba yateguye kandi igisubizo kiri hafi. Nubwo ibintu bishyuha, Imana igiye gutuma byoroha. Haleluya. Mwakire, agukorere, mwakire, akora ahindura ubuzima bwawe, ahindura ibitekerezo, ahindura imigambi yawe, akugirire neza, yongera gusetse, yongera kwishimisha, wongera wishimire mu mwuka. Niko Yesu azagira. Mwakire mu mutima wawe muvandimwe. Kwakira Yesu nta gihombo, kwakira Yesu bizagufasha. Musumira yajyanye n'abigishwa biwe ngo bagere mu nzira, binjira mu bwato ngo bagere hagati, ubuhengero uraza. Yesu yisinziririye, barataka bose baraboroga, babura uko bagira, ariko ngo bakimukoraho arahaguruka. Hanyuma atari ko kwizera kwacu kuzageza ryari? Muhumure, ngo abwira umuyaga n'umuhengeri ngo tuza wa nyanja. Niwe gusa wenyine wemerewe gucecekesha inyanja. Natire, faune na flora ziramwubaha. Isi yose n'inyanja n'imiyaga n'imihengeri iyo ahagurutse biratuza. Niwe ubishoboye guturisha ibibazo biri mu rugo rwawe n'inzozi zawe mbi, arabishoboye kuzicecekesha mu izina rya Yesu. Imiyaga yose kwirukaho, abadayimoni bakwirukaho, ibyakunaniye, ibyifuzo wagize biremereye, iyo Yesu akangutse byose biraceceka. Haleluya. Niba utanga ijambo n'ukuri, yaguhaye ijambo abavugaga baraceceka. Umunsi yabishatse uzavuga kandi abantu bose bagukomera amashyi. Niwe gusuguha ijambo, mukangure, bana nawe, jyana nawe mu rugo bwato. Ntukajye ukora urugendo wenyine, ntukaze ukora proje wenyine, ntugatore urugendo utajyanye na Yesu. Urugendo mujyane na Yesu, gendana nawe, amaze urebe ibintu uko azagenda bihindura, azaryosha ubuzima. Reka babwire abona aba Bibiliya, reka babwire umugabo umwe musaza witwa Yona Ngabwe, yari atuye kwa Nundu, yarashaje. Ni umupasiteri twabanye, twakoranye ibiterane, yanageze hano Nyabisini inshuro nyinshi. Yaratubwiye ngo mugabo umwe yagiye gusenga Imana, ashaka kubona Yesu, ashaka kwakira Yesu mu rugo. Iyo tuvuga gutya kwakira Yesu, uhita wumva uti wamumpawe, wampa naje ngo nzamubone. Ahita agenda araza, aramwakira, arategura, arasenga, aramuroga, abwira abana ati ngiye kwiyiriza, nzamara iminsi 7 senga kugeza aho Yesu nzamubona. Bana banje, ntimuzabwira umuntu ngiye gusenga muyamaye ikingirana. Uri umuntu uje gushaka kubona Yesu, yari yiyejeje, yari yakiranutse, ariko ikibazo muraza kucumbaho cyarekeye. Arasenga, yababwira abana ngo ntimukabivuge. Umuntu ugiye gusenga azabesha, umuntu ugiye gusenga azasigabwira abana ngo ntibakavuge ko ahari kandi ahari. Ikinyoma, Satani azama gushuka, agama kubesha, ukamara ukwezi usenga kandi warabesha, ukazurira ku ndami, ukajya wiyiriza kandi wabesha. Oya, vugisha ukuri. Hariya igice cya mbere umurongo wa 80 haravuga ngo uwo mwana arakura, uwo ni Yohana, ngo agwize imbaraga, akazaboneka afite ubuntu n'ukuri. Urukuri ntukuguranure, hagarara mu kuri kwa kugeza gupfa. Bibiliya yaravuze ngo uwe mwaminifu hata kufa, udukiranuka uzageze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Cyumweru ku munsi wa mbere atangira gusenga, hamahaza umusaza
yamazinduka kare kare atogosha ubwanwa mu kime cyamurenze nta rukweto arakomanga ati bana mwe nimunyereke so ndamushaka bati ntawe uhari arataha kuwa kabiri aragaruka kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu niko agaruka bati ntawe uhari yarazindutse ntawe uhari kuwa karindwi munsi wa nyuma atategereje Yesu wa musaza arakomanze Kadogo mutoya hariya bavuga ati papa arahari papa ndari hano mu cyumba papa arahari ubwo yaraza amakuru ko byagenze baraza babwira musaza bati Kadogo yavuze ko uhari kandi uyu musaza amaze igihe ihangano z'umuvugisha umusaza umaze iminsi 7 atajyataho wabaye imbere y'Imana senga yiyiriza arahaguruka arashujuguta afata akabando baje kugera ku muryango n'umuhamagaye igisaza kitakaravye mu bucuku n'umusatsi utogoshe n'inkweto nta ikime cyamureze arababara ibi ni ibiki none bana baje uyu ninde yewe muntu urashaka iki ndati ni wowe nshaka ngewe uzihe ati mbabarira nta magambo menshi nkakumazi mwe naguye mu mahubwo nazindutse erega maze iminsi gushaka mbabarira ubanza nk'amazi no abana ngo baragiye ati murebe amazi abana ngo bagiye gukora kwibikirahuri kiwe yanywesha amazi abareba igitsuri murareba uriya mwewe yanywera ku gikombe cyane murebe ikindi kirya gicacitse inkono muri Kongo habaga ibikombe by'ibyuma bigacika harya baza bafata bikanatoboka munsi abana babo bagenda barafata munsi gutya baratega baje kuri robine hanze hano gukora ku mazi ya jibu oya hano gukora hariya amazi yabitswe neza ari muri firigo aya imutega hariya kuri robine amayo ngana iki kintu murabona ari igiki bama batega abana baramuzanira cya gisaza kirakira cyangwa kiragotomera n'inyota nyinshi ngo kije kuyarangiza bintu birahinduka yamatega amababa imbere yiwe abona arambuye amaboko abona ameza amababa yamamugurukira mu maso yabaye marayika na ca gikombe umusaza agiye kwitera hejuru n'igikombe abona kigeze mbabarira sigira igikombe Yona ngabo yaratubwiye ngo uwo mugabo n'ubaracasenga ngo Imana imubabarire kandi ikimenyetso izamugaruye cya gikombe yarakijyanye marayika yatwaye igikombe cy'umuntu yashatse ngo abone Yesu ariko aramubura yaramwanze yaraje icyo cyatumye rya jambo ryavuze ngo yaje muzi abiki bamwemera ariko bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana ese wakiriye Yesu iyo tuvuga ibyo wowe tuvuga ngo ariko uwo mugabo yari yabaye kuki atamwakiriye ikanga haje mu rugo rwabo Yesu yaravuze hariya ngo nari nshonje ntimwamfungurira nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari umushitsi ntimwancumbikira nari imfungwa iwanyu ntabwo mwansuye ngo bazamubwira ngo ryari mwigisha twakubonye abwire ngo burya mutabikorera mu muto muri mwe ngiye mutabikoreye kandi abandi mwakiriye nabo arabwira ngo burya mwakiriye umutoya muri mwe ngiye mwakiriye none tugomba kwakirana tugomba guhana impano tugomba gufashanya tugomba kurambura amaboko yacu benshi biteguye kugura inyama no kurya bakuvesho abantu ko barajya inyama zashize mu mujyi ibintu byacitse ibiryo byashize ngo nda yawe gusa warebye umuturanyi warambuye amaboko yawe wagize umuntu ugirira neza utekereza mu buzima bwawe mwami Yesu ninde muri abo bose ninde wakiriye muri abo ngabo mwakire arashaka kuba mu mutima wawe arashaka kwinjira mu mutima wawe 2022 mutangirane nawe mugendane nawe mukorane nawe Yohana ubutumwa kuri yababuze hariya ngo yashemuze abendi bamwemera yavuze abantu bamwakiriye kiriya gice cyose cyakivuga abantu bakiriye Yesu reka ari usoreze Yohana ubutumwa igice cya mbere aravuga ngo niwe jambo w'Imana woranye n'Imana nta cyaremwe na kimwe kitaremwe nawe uwo niwe jambo w'Imana iyo mwakiriye wakiriye jambo bantu bose barakubaha baragutinya barakumenya wakiriye jambo haleluya akira Yesu jambo w'Imana igice cya kabiri arataha ubukwe bw'Ikana y'i Galilaya azagutahira ubukwe azagutahira ibirori ajya gukorera ibintu bishya abantu bagatangara yatashe ubukwe bw'Ikana y'i Galilaya asanga bacikanwe asanga ibintu byahindutse asanga ibintu bimeze nabi babuze icyo kunywa yamababwira ngo nimuzana amazi musuke mu ntama barabikora
ngo baranywa umutobe baranezerwa. Iyo Yesu yageze mu wawe ibintu byose biraryoha. Haleluya. Ibyari amazi bihinduka umutobe. Mwakire agutahira ibirori, mwakire akuremera ibirori, mwakire urubanza rwawe azarubamwo azamutaha. Iyo wamwakiriye arakubera umushitsi. Igice cya gatatu arasura Nikodemu amuye kuzarwa ubwa kabiri, amubwire ngo nta muntu n'umwe utarabya ubwa kabiri ngo azarwe n'amazi n'ijambo kure kwinjira mu bwami bw'Imana. Umunsi Yesu arashaka iyo umwakiriye niwe uguha kuzarwa ubwa kabiri, ukaba icyaremwe gishya ubiheshejwe no kwizera. Igice cya kane arasura wa mugore w'umusamariyakazi wari waragowe n'ingengabitekerezo y'amoko. Nk'uko mu Rwanda mubona bimeze, niko abayuda bari bameze. Nabo bagiraga amoko, bagiraga amashari, bari barashize. Yesu asanga wa mugore kw'iriba, ngo madamu wambaye ku mazi, we bamubwira ngo nayaguhagarika ko ikibazo no kuri umuyuda akaba umusamariya. Ntidusabana amazi, ntidusabana umuriro, ntiduhana abageni. Urasaba amazi nk'aya. Yesu aramureba aramubwira ngo yaba waruzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye akaguha y'ubugingo utazagaruka kuvoma hano. Kandi Mwami Yesu nguwo uzuza guca ibice mu bantu n'amacakubiri akabikuramo agasiga yuza abantu. Niyo munsi wa mbere yarinjiye i Samariya yahinjijwe n'uyu mugore w'umusamariyakazi, kandi yahoraga akikira. Ese wakwemera Yesu uyu munsi akikira mu muryango wawe? Warimbura ibice n'amacakubiri, Yesu agataha mu muryango wawe, Yesu akinjira mu rugo rwawe. Haleluya. Igice cya gatanu, nguyu Yesu arasanga umuntu umaze imyaka 38 hari ku kidendezi zarumva mu iririmbo. Kidendezi handi i Yerusalemu hari ikidendezi cyitwa Betesida. Yesu arahagera, umugabo umaze imyaka 38. Uzi ko Yesu azasanga abantu bamwe batanamuzi akabashaka wenyine. Asanga umugabo umaze imyaka 38 yicaye ku kidendezi ategereje ko amazi yihinduriza, agahoranira. Bibiliya avuga ngo iyo yashakaga guhaguruka abari bagira bene wabo barabateruraga bakabaterera. Uyu nguyu nta muntu yagiraga. Yesu amenya ko uwo muntu amaze igihe arwaye, ariko aramubwira ngo urashaka ngo kugirire gute? Uzi ko Yesu atazaza ngo guhatira gukira, ntaza guhatira ngo kugirira neza, azashaka ngo usenge, azashaka ngo umubwire. Aramubwira ngo sina mtu, nta muntu ngira ngiza abandi baza bantanga bikaba birahindutse. Yesu yamubwira ngo haguruka n'inshuti yawe, haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Yamayikorera rya godora, ikorera iyo matara imaze iminsi wiyicayeho. Yesu yaje kuri ino ngo wikorere ibyo bibazo byawe. Haguruka, ibyo zakuboshye igihe kirekire. Haguruka, tera amaguru, mwakira ijambo ry'Imana kandi ribabera impumuro, ibahumuriza, ibakomeza, kugira ngo uyu mwaka ntukongere kandi kwicara hasi, ariko tera amaguru. Haguruka, genda Ebeneza. Igice cya gatandatu niwe mutsima w'ubugingo. Iyo wamwakiriye uba wakiriye ubugingo. Yabwiriye abigishwa biwe ngo basobariye Imana mu butayu barapfa, ariko uzajya umubiri wawe azaba iteka ryose. Dore ko ubu bugingo ni ijambo turya, riza riryoha neza, ngiri riraryoshye. Ya ndirimbo ya Katolike baza baririmba ngo umubiri wiwe n'ikimara nzara, n'amaraso yiwe n'ikimara nyota, umva ngo araryoha. Haleluya. Ntibayiririmbe. Umubiri wiwe n'ikimara nzara, n'amaraso yiwe n'ikimara nyota, umva ngo araryoha. Mwami wacu. Yesu araryoshye. Numurya ijambo uzajya uniraza. Nababwiye ko nari naniwe cyane, ariko iyo mpaye mvuga ijambo ry'Imana ndamara nguhaye urya kubaho ry'ubuki. Yeremiya niko yavuze, na Yohana niko yavuze ngo kurya ngo byari bimeze nk'uko kubuki mu kanwa kiwe. Araryoshye Yesu. Miligaramu 363 indirimbo zo gushimisha Imana yaravuze ngo aryohera cyane kabuki buryoha bwawe, ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane, ahumura neza ku
ibibazo byose nta bubigise ufite twandakirije. Haleluya! Niki wabura ufite Yesu? Arahumura neza, araryoshye, afite byose. Mwakire wowe gusa, ibisigaye bizabimurekere. Igice cya karindwi ni amazi y'ubugingo. Ntazaza mu mutima ngo areke kuzana n'amazi. Yaravuze ngo unyizera wese imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, kuko ibyanditswe bivuga. Yavugaga ku mwuka wera w'abamwizera bari bagiye guhabwa. Uzi ko uyu mwakiriye ahita azana n'umwuka wera akamuguha, ugatangira kuvuga mu ndimi nshya. Akira Yesu, akira Yesu, aguhereza imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yawe. Igice cya munani arasura umugore w'umunyabyaha, umugore wafashwe akora icyaha, bari bamuteragura amabuye. Yesu namubona amugirira impuhwe, yuname yandikisha urutoke hasi, avuga ngo utarakora icyaha namutera ibuye, utarakora icyaha nabanza amutera ibuye. Ngo bibarye mu mitima bose ngo barahunga. Arahaguruka aravuga ngo mada ntukongere gukora icyaha. Yesu aragusura, humura ibyaha wagendeyemo. Yesu arakubwiye ngo ntukongere gukora icyaha. 2022 ntukongere gukora icyaha. Nawe winjire mu muryango wa Dawidi. Igice cya 9 nimuzuza agahumura impumyi, agahumura amaso yawe, agakora ku maso yawe. Iyo wamwakiriye wezaza yari umwana wavutse, yavutse ari impumyi, yavutse atavuga, abaza kumubaza ikibazo. Tibari baje ngo bamukize, bari baruzi ko bidashoboka. Baramubwira ngo ariko mwigisha, uyu mwana ni wakoze icyaha cyangwa ni nyina wakoze icyaha? Ni se. Byagenze gute ngo umwana avuka ari impumyi, atavuga, atabona, atareba? Yesu yababwira ngo ari uyu ari abo babyeyi nawe wakoze icyaha, ariko ibi byabereye kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri mwe. Aravuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'ubantu ntihakiri kare. Haleluya! Ugiye kwira igihe umuntu azashaka gukora akabi ntabwo ntabikorera. Mwarabibonye mu Rwanda, mwarabibonye mu isi. Mwaka washize 2020 abantu bashatse guterana babura aho bateranira, abantu bashatse aho batura babura aho batura, abantu bashatse aho batanga icyacu barahabura. Kwiriye gukora imirimo y'uwantumye, ni lazima nimtumikie Mwokozi Bwana wangu. Nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa. Ni lazima nimtumikie Mwokozi Bwana wangu. Nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa. Mavuno mengi yameiva, watenda kazi ni wachache. Lazima nimtumikie. Twajyaga turirimba mu Giswahili ariko mu Kinyarwanda ivuga ngo birakwiriye kumukorera, birakwiriye kumukorera, birakwiriye kumukorera, birakwiriye kumukorera. Birakwiriye gukora umurimo w'Imana hakiri ku mama, ngo yamatira amacangwe hasi gutya, yamatoba kondo, yabamusiga ku maso, umwana ngo yamahaguruka. Ngo Yesu kuntagira neza abavandi. Uyu munsi yaje numwakira azaguhumura. Munsi umwe yaravuze hariya Pawulo yandikiye Efeso igice cya 18 aravuga ngo amaso y'imitima yanyu ahweze, amaso y'imitima yanyu ahweze, mumenye izo mwiringizwa n'yabahamagaye. Iyo umuntu yahumutse azamenya iby'Imana imwiringiza, akamenya ibizo abikiwa, abera babikiwe mu bwami bw'Imana, akamenya n'imbaraga zitagira akagero iz'Imana ihatwebwa bizeye kuko ubuntu bwayo buri. Za mbaraga zazuye Yesu uzumuka ukazibona, ukaziyumvamo za mbaraga. Za zindi zazuye Yesu nizo tugira, tuzibitseho, turazituruza. Umunsi Yesu azaza ntabwo tuzagura indege n'imodoka, tuzaguruka. Imbaraga Yesu yaraziduhaye. Haleluya! Igice cya 10 niyo mwungeri mwiza. Iyo wamwakiriye mu mutima wawe akubera umwungeri, ajya kuragira. Yaravuze ngo nijerembo ry'intama, winjira muri gazinjira soke kandi abona urwuri. Haleluya! Arahari Yesu arashaka kukuragira. 2022 arashaka kongera kukubera umwungeri. Azaguhekana n'umuryango wawe n'abana bawe, azaguhekana n'ibyawe n'utwawe, ajya guheka, aza kwikorera, akakwikorera n'imitwaro yawe. 11 arazura Lazaro w'i Betaniya, ajyaza agasanga ibintu byapfuye byaboze binuka.
akabizura. Yabindi bitakifite shinga na rugero, yabindi abantu bavuga ngo byararangiye imekwisha, ariko yahagaze Yesu igitangaza kirabaha. Arazura, azakangura ibyasinziriye, azakangura ibyaboze, ibyo abantu bita ngo ntibishoboka, ku Mana byose birashoboka. Amen. Haleluya. Lazaro, inshuti ya Yesu, Lazaro yapfuye, Yesu arahagera asanga kera yapfuye. Lazaro, inshuti ya Yesu, yahari yapfuye, Yesu arabasura asanga kera yapfuye. Ahagaze avugisha we amaboni mukure hibuye, mukure hibuye gusa. Haleluya, haleluya. Iriya buye rirya, buriya nigereza rituma umuntu atazuka. Kuraho gukekeranya, kuraho ibintu ubona ko ari ubutare, kuraho ntibishoboka. Vuga ngo tout est possible devant Dieu, byose birashoboka ku Mana. Kuraho gukekeranya. Numara kubikora, Yesu arahamagara uwapfuye. Wenyahamagara ngo Lazaro, Lazaro yapakamba. Haleluya. Nigisha kaburisha ratubwiye ko ari ngoromba kaba farasi. Ngo yavugije yarahamagaye iki farasi. Arabira arahamagara. Ya Lazaro yamaze. Ngo bigisha aravuga ngo iyo atahamagara Lazaro, iyo avuga ngo abapfuye, wera kuri Abeli babaraje. Uriya Yesu ntananiwe gukiza ibibazo mu rugo rwawe. Uriya Yesu ntananiwe gusubiza ibibazo byose ugira, ariko azagenda akemura kimwe kimwe. Niko akora. Na Paulo yigeze kumusaba, aramubwira ngo kiza, arasenga, kiza ikigishakwe, aramubwira ngo genda ubuntu bwanje buraguhagije. Genda. Yesu ntananiwe kugukiriza ibibazo, Yesu ntananiwe kwikorera ingorane zo mu rugo rwawe zose, ariko azagenda akemura kimwe kimwe kugira ngo muhorane nawe. Abenshi yagiye bakemurira abantu bagenda bari bagiye. None ze muzi baba bembe 10 yagarutse no gushima gusa. Yesu yiteguye kukwikorera ibibazo, agenda akemura kimwe kimwe. Nimukomeze mujyane, mucumbikire, nakire mu buzima bwawe. 12 araza gusigwa amavuta n'ababatuta, amutegurire sasi urukundo rwiwe. Baratangira kumusiga amavuta 13, aroza ibirenge by'abigishwa biwe. Yesu yo yaje azaza aciye bugufi, kazaza yambaye costume.